Ndiye kubasuhuza mwese mu kwizana verse mode mu Rwanda TV. Uyu munsi rero mbazaniye bazeri original moderi zazo. Benshi mwagiye munsaba moderi z'amabaze mukabona ndikubereka ibitambaro ariko mukambwira ati nimbereke ama moderi mwadudesha muri wene bitambaro ndikubereka. Rero niyo mpamvu mbazaniye no mu video nabakoreye kugira ngo murebe ama moderi agiye atandukanye. Komeza zirebe rero ko nazikuteguriye ubwo turakora subscribe wayikora. Harusi ukora na share wode za kushuti zawe umbwire nuko wayibonye komeza urebe izi moderi zose ndabateguriye.
murazibona zose nagiye mbategurira mu kanya gato zigiye kurangira zabateguriye n'izindi kubwira ngo nimba utarakora subscribe wayikora kugira ngo udashobora kugenda ubona n'izindi ngenda mbategurira umunsi ku wundi n'ibintu byose ngenda mbakorera. Mwakoze cyane kuba mundikirana, reka dusubikire hano Reverse Made in Rwanda TV. Ndabakunda cyane, nkubwira ati kugira ngo ujye ubona ibintu byose ugenda nsohora, nsohora amamodeli agiye atandukanye, amasomo menshi niba nigisha hano. Ndabashimiye cyane mwese ko mwankurikiranye mukurikirana na video yanjye. Nimba wayishimiye kora like, hanyuma ugire no muri comment ubwire ko wayibonye n'ibindi wifuza nazabasohorera. Nkubwira ngo nimba utarakora subscribe ntugire utayikoze, icyiza cyo kuba wayikora ni uko ibintu byose ngenda nsohora byose ugenda ubibona. Kandi nkubwira ati si moderi gusa mbereka, nyirabicisha n'amasomo agiye atandukanye, nibyo nkora byose biri hano byose turabyikorera. Mwakoze cyane rero kunkurikirana, bye bye, nawe ubutaha.